Edi muraho mwangiye kwigwa ciao ciao nabashibuje nagarutse wa mukobwa wanyu mukunda fofo super sexy okay je kubabwira ukuntu barongora umugore utwite ubu ngubu tuvuge ndatwite sibyo umugore utwite ugomba ntabwo umugore utwite ubundi aryamagara igihe ntabwo agarama kwanza no kurongora urumva ko wakura utarongora garame umugore utwite umurongora gutya agomba kuba ameze utya urumva gutya arigomba kuryamisha urubavu ukagira gutya ugahera inyuma urumva uhera inyuma nyine ukarongora urumva none iyindi posteri y'umugore utwite ashobora kugira ute ashobora kuza na gutya urumuga ufite imbaraga ubushoboye wabishoboka ukinjira gutya nawe ufata ku gitanda cyangwa ku ntebe ubundi ukarongora ashobora no kuza hano ku musozo bakicara ku musozo w'igitanda ukabikora ubundi cyangwa akaza agakwa akinyuma agira icyo nagira nago agira icyo kuko ageze kuri ukundi kuntu yababara inda ku gitara kuri hasi nawe umugabo ukaza inyuma ku buryo winjiza mu gake gake utamuruhije utanamubabaje kuko ugeze cyane wakora ku mwana inda wayikuramo rero bagore bafite inda bagore batwite nibyo twababwiraga ko mutagomba urumva kugira ute kubabaza abagore banyu yemwe bagabo mutagomba kubabaza abagore banyu batwite umugore utwite aba agomba gufatwa nk'amagi uba ugomba kwigengesera mu bintu byose umugore utwite aba yiyenza umva umugore utwite mbega abameze nk'utwaye amagi mu nda mugomba rero umugabo ugomba kumenya inshingano z'uko utagomba guhungabanya umwana ugomba kujya niba ari kukubwira ati sheri nonese uko amazi ari kundya umunyaza gake taratibu aricara neza atuje akisegura ukajya ukozaho gake gakeya ugakina nawe ukamukinisha ugakora ku gituba neza imishino gake gake sharishima akanyara noneho akana mu nda uzi ubona kugufite imigeri yo karagushota ikigeri cya danje noneho ngubwo ariko niba uri umugore pe reka tuve n'ibyo uko wanarongorwa mugore ndikubwira mugore niba ufite umwana mu nda wimushibura ngo umuture ibibazo ufite atazi wakuye umwana ni umuziranenge ari mu nda nasi niba ari mu nda hari ikintu yagukoreye kibi ku buryo uramushibura umwana ubundi umugore utwite ku busanzwe uracuranga radiyo ukamuririmbira karaoke ukaririmba ukajya umukora ku nda ukamuririmbira umwana azi ukuntu avuka yishimye nta n'ibyo kumushibura cyangwa ukajya umubwira amagambo meza ukicara ukamubembereza ukavuga amagambo meza papa wiwe abasha kumva agategaho n'ugutwi akaguha keya umwana avuka ameze neza umva umuryango wishimye ku buryo nta kibazo yagira urumva noneho ikindi mugabo we umugore utwite ugomba kumwitaho akajya arya imbuto akamubyongera amaraso umva kugira adahungabana ese akenshi mugira ngo izi nda tubyara cyangwa tubyara zikavamo cyangwa abana bagapfa akenshi baba bazize ba nyina cyangwa se cyangwa akaba ari imana yabishatse ariko akenshi ni twebwe ababyeyi tubigiramo uruhare urumva tujye tubungabunga umubyeyi ufite inda tumufate neza nk'uko ufata amata y'abashyitsi urumva rero bagabo mugomba gufata uyu mugore utwite ubundi aho ava akagera yewe niyo yasanga nk'umuperezida ahantu yicaye yahaguruka akicara bari abagore barubakwa umwana uba uzi azavamo iki
ugiye gukuramo inda ukuyemo inda gute urakuramo inda se ngiye kuva navuka sindakuramo inda sinzi uko bimera ariko ukuramo inda n'ibindi ubwo se upfanye nayo ese ujya gutandaraza amaguru bakarindiyo bagutera inda byibuze bagufashe ku ngufu nabyemera ariko hari n'ababyitera uragiye urashinze baguteye inda ntuzi no kwibarira ubwo se ubwo ibyo turumva oya bakobwa mwirirwa mwishinja ku bahungu babandi ugasanga mubyaye inda murazibyaye ese ku mana uzavuga uza amaraso wishe uzayabazwa uzabazwa uzayabona uzagenda imbere y'Imana ujya wumva aya majwi y'impinja ari kukuriraho erega namwe iyo muryamye na mahoro mpamvu ufite za mpinja zirara zirira nijoro zirara zibarira mu matwi urabirota nta mahoro igihe kwica birana kwica umuntu birana amaraso y'umuntu uriya ruhinja ni uko aba ari umuntu nyine saba agiye kuvuka akajya ku isi akaba umuntu kubera isi uruhinja rugeze ku isi rurira nyine ruba rwageze ku isi ruravuga ati hano ngiye kurwana n'ibyanjye ariko bantu mbabwire banyarwandakazi dushyire umwete hamwe dufatanyirize umugozi umwe dukore twubaha abagore twubahe natwe bagore twubaha abagabo twubahane mbega twubaka igihugu cyacu iki gihugu tucyubatse ukuntu dufatanyirije umugozi umwe tukubaka iki gihugu ukuntu twamera neza ese ninde wazajya twinjira cyangwa dusuzugure ariko n'ubundi nawe atwinjirira dufite umugabo ukomeye ufite imbaraga araturinda akatumenyera abakene twahawe buri kimwe abapfakazi twabonye ijambo nta muntu udafite ijambo.